Mana Yakobo icyubahiro kibi cyane uyu mwanya uhagararira ijambo ryawe kandi ribe ijambo rigira ibyo rihindura umuntu wese wumva ijambo ryawe mama nyirijuru n'isi akomezwe naryo kandi umwuka wera asobanura ijambo nk'uko riri icyubahiro cyose kibi cyawe izina rya Yesu Kristo amen ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice 9 umurongo wa 27 umurongo wa 28 Matayo ibice 9 27 na 28 umutwe w'amagambo uravuga ngo ahumura impumyi ebyiri akiza abarwayi maze Yesu avayo akigenda impumyi ebyiri ziramukurikira zitakaziti tubabarire mwene Dawidi haleluya ageze mu nzu izo mpumyi ziramwegera Yesu arazibaza ati mwizeye ko mbishobora ziramusubiza ziti ye databuja ahera ko akora ku maso yazo arazibwira ati bibabere nk'uko mwizeye mwakire neza ijambo ry'Imana haleluya amen ndashaka ko tuganira mu mwanya mutoya ijambo ryitwa kwizera n'imbaraga ziboneka iyo umuntu yize aha dusomye haratubwira impumyi zari zifite ikibazo yuko zitareba n'abandi zari zifite agahinda kuko zitabona zitakambira umwami Yesu ziramubwira ngo mwami mwene Dawidi tubabarire Yesu Kristo arazibaza ngo mbese mwizeye yuko mbishobora uyu mwanya birashoboka ko hari ikibazo ufite nk'ikizi impumyi zari zifite birashoboka ko hari icyifuzo ufite nk'uko izi impumyi zari zifite icyifuzo birashoboka ko uri musenga winyinga Imana ukavuga ngo mbabarira tata we ariko umwami Yesu arakubaza ikibazo mbese wizeye ko bishobora tata we mbese wizeye ko bishoboka hari igihe kigera umuntu afite ikibazo akajya satana amwereka ko bidashoboka iyo umuntu ageze aho yisabira gupfa ntabwo aba yumva ko bishoboka ko byahinduka iyo umuntu ageze aho abuze induru aganyira umuhisi n'umugenzi aba yamaze kumva ko nta kundi yagenza icyo akwiye ari ukuvuza induru ariko uyu mwanya ongera utekereze mbese wizeye ko abishoboye mbese wizeye ko bishoboka iyo umuntu afite kwizera haleluya iyo umuntu afite kwizera hari ibyo ajya abasha gusingira udafite kwizera byamuyobe iyo umuntu afite kwizera hari aho ajya atambuka abandi bari bananiwe kuhatambuka iyo umuntu afite kwizera haleluya umuririmbyi aravuga ngo nugera n'ahantu ukabona inzira itagaragara ndetse ari mu kabwibwi nutega amatwi ufite kwizera uzumva ijwi ry'umwami Yesu akubwira ngo ndi kumwe nawe komeza kumuhanga amaso nugera aho ubona bikomeye wikumva yuko bicitse menya ko uhanga amaso afite imbaraga baramusubiza ngo mwami twizeye kubishobora arababwira ngo nawe neho nimba mwizeye ko mbishobora buri mwumwe nagende mubere uko abyize Imana iramutse ikubwiye ngo uyu munsi bikubere nk'uko ubyize byagenda gute ese aho ntabwo wamaze gutakaza kwizera garura Imana icyizere irashoboye iracyakora ibitanga
mutima umuntu naho yaba ari muri gereza hasohoka. Dukunda kubivuga impamvu Pawulo na Sila baririmbye bari muri gereza nuko bari bagize kwizera. Batangira kuvuga ngo Imana twizeye ishoboye gukingura gereza tukayivamo. Imana twizeye itegeka iyi minyururu ituziritse. Bamaze kugirira Imana yabo icyizeye batangira kuyiririmbira haleluya. Imana irangiza iravuga ngo ndategetse babere nk'uko mwizeye iminyururu ntibaho. Amen. Data we, uko kwizera guha umuntu ibyishimo no mu gihe abandi barimo barira. Uko kwizera gutuma umuntu agubwa neza no mu gihe abandi baguwe nabi. Uko kwizera gutuma umuntu asimbuka urupfu kandi yarageze aho rwari kumutwara. Uko kwizera gutuma umuntu asohoka muri gereza naho yaraziritse iminyururu kandi gereza yarifuza. Pawulo na Sila bazamuye kwizera. Haleluya. Bazamuye kwizera. Batangira kuririmba ngo Imana yacu na kera yaraturengeye. Batangira kuvuga ngo Imana yacu ni inyemaboko ni inyembaraga. Bamaze kunezeza Imana biyikora ku mutima. Imana iravuga ngo nanjye ndategetse. Bibabere nk'uko nizeye. Nk'uko murimo kubiririmba birasohoye. Ndabasohoye nduwite. Tozegete. Stire glore. Amen. Oh! Basi menegro uko kwizera kwageze kuri Dawidi niyarebera gori ati mu giharimo niyamurebera mu ntwaro yambaye amurebera mu kwizera aravuga ngo Imana iri muri ngewe. Haleluya. Isumba gori ati nubwo afite imbaraga akaba yaritoje kurwana ariko muri nge harimo Imana imusumbya amaboko aramusatira kuko yarari muri uko kwizera. Imana iravuga ngo Dawidi ikubere nk'uko wizeye. Goliyati avuye imbere yawe kuko wari unyizeye. Iyo umuntu afite uko kwizera abasha guhangara ikibazo akakinjiramo atitaye ku gihe kimaze kuko kwizera kwazamutse. Tazikutaga uko kwizera Imana ibonye kuyizeye nasikutagere. Uko kwizera kwageze kuri Moridekayi muri Esiteri ibice byaho bitatu guhera ku murongo wa gatatu yanga gupfukamira Hamani atitaye uko ari umunyagano. Uko kwizera kumwuzuye mu mutima aravuga ngo njyewe nzi ko Uwiteka abasha kuninda amaboko ya Hamani. Abagaragu bari kumwe nawe kwirembo baramubwira ngo nushaka kupfukana kuriya mugabo arakwica afite ubutware mu iki gihugu ariko arimo kwizera arababwira ngo njyewe ndi Umuyuda kandi Abayuda ntidupfukamira umuntu basezeranye n'Imana. Aravuga ngo Imana yacu ibasha kuturinda amaboko ya Hamani. Imana irangije iravuga ngo Moridekayi we bikubere nk'uko wize Hamani uzamuzungura kandi nibyo byose uzabiha kuko wazamuye kwizera. Amen. Haleluya. Iyo umubyeyi yageze kwizera abandi barasenyurwe rugakomera kuko afite Imana icyizere akavuga ngo nubwo intambara ziriho njyewe mfite Imana icyizere nubwo hari wamazwa nca intege njyewe mfite Imana icyizere. Imana yarangiza ikavuga ngo umva. Haleluya. Ikubere nk'uko wizeye. Umugabo wagize uku kwizera akizera Imana adashidikanya ajya abasha gukomera no mu gihe cy'amakuba abandi bagabo bacitse intege akizera Imana akayigumaho. Imana ikavuga ngo ndategetse bikubere nk'uko wizeye urugo rwawe rurakomeye kunduwite. Haleluya. Umukobwa ufite uko kwizera abasha gukomera abandi bavuza induru. Umusore ufite uko kwizera abasha arasigo testimini bro. Kwizera kurarema. Kwizera gutera Imana gukora igitangaza. Kwizera. Haleluya. Abisiraheli bizeye bazenguruka Yeriko.
Yeriko barayizenguruka, bayizengurukana kwizera, bageza ku ncuro ya gatandatu, Yeriko hataravaho n'icyondo, barakomeza bazenguruka bafite kwizera, Yeriko ibonye kwizera bafite, bamaze gutera indirimbo, bavugije urusaku, bavuze ngo Imana iri muri twe. Imana iri muri twebwe, irakomeye kurenza ya mabuye yubatse Yeriko, iri muri twe, irakomeye kurenza intambara dufite. Imana ibonye kwizera kwabo, irababwira ngo ngaho nibabere nk'uko mwizeye. Yeriko ivuye imbere yawe. Ndagira ngo ubaze umutima wawe ngo mbese mutima wanjye uracyafitiye Imana icyizere? Oya, witinyishwa n'ikibazo kiguhagaze imbere, ahubwo zamura kwizera imbere y'Imana. Kwizera kuzagutera gusenga n'Imana mashimwe, utari kwitotomba wibobota, utari kuvuga ngo ntabwo wabishobora, utari guha Imana igihe, ahubwo uzavuga ngo data ndabizi kubishoboye, nsanzwe mbizi kunyumva, n'uyu munsi wangirira neza. Haleluya. Uko kwizera ukuzamuye, wabasha gukomera, kandi kubwo kwizera Imana yabasha gutegeka. Mbere yuko dusenga, banza utekereze neza, kwizera kwawe ntabwo kwamanutse, kukaba kwaraterereje igitangaza. Mbere yuko dusenga, banza ubaze umutima wawe ngo mbese mutima wanjye ntabwo watakaza ibyiringiro. Hanyuma numara kwisuzuma, fata umwanzuro wo kwizera. Muririmbyi yararirimbye aravuga ngo amasezerano yose uko Imana yatanga yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu. Aravuga ngo isi naho yavaho, ijuru naryo rikavaho, naho ibyo ureba byashira, ibyo wari wishinyikiriro bikarangira. Imana yacu ibasha gusohoreza amasezerano wizeye. Uwizeye azabona amasezerano. Muririmbyi arongera aravuga ngo nitwizera tuzabona cya gihugu cyo mu ijuru. Nitwizere. Abantu benshi bamaze gutakaza kwizera, niyo mpamvu gutabarwa kwabo biri kubagora, nta nubwo bari kumenya uko Imana ije, kuko kwizera ntako bafite, bamaze kuva mu mwanya Imana yari kubahera mu ibyabo. Ariko uyu munsi zamura kwizera. Zamura kwizera, Imana ikugirire neza. Zamura kwizera, Imana igusohoreza amasezerano. Haleluya. Amen. Jambo rikambwira mu Baheburayo 11 ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya. Ukizera ko ibyo bintu bishoboka kandi bikunda. Imana irashoboye. Tugiye gufata umwanya dusenga Imana ituzamurire kwizera, kugira ngo tubashe gusingira ibitangaza iby'Imana yadusezeranije. Tugiye gufata umwanya wo gusenga Imana tuyihenda hehe. Haleluya. Amen. Ariko ndakwinginze urebe mu mutima wawe niba waratakaje kwizera, winginge Imana yongere kukuzuza kwizera, kuko mu kwizera tuzabona cya gihugu cyo mu ijuru. Mana turagushimye, tugushimiye iri jambo ryawe, kandi ndakwinginze Uwiteka, umuntu wese wumvise iri jambo mwongerere kwizera, kandi kubwo kwizera umuhaye. Goliyati wari wamwitambitse imbere, Goliyati wari umumaze igihe imbere, uyu munsi ahave kuko yakwizeye. Data wa twese ndagushimye kuko wumva gusenga, kandi kubwo kwizera hakaba hari ibyo uremye. Cyubahiro cyose kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo.